zo guterura abana cyane none ko azemera azemera bo hari umuntu rwo wakudutumyeho ni mpamvu tujangaha kugira ngo abone ko twatumitse kandi yatubwiye ngo komera tubwe ngo ushikame ibishoboka bazagenda bagufasha ko Imana ibafashije nabandi bafite umutima nkongo ugufasha bazagenda bagufasha uko byagenda kose kandi Imana izabona nawe yatubwire rero ngo tukubwire ngo komera kandi umutima wagize ni mwiza urukundo ni Imana izagufasha n'abantu zabona bako kugufasha n'icyo ngicyo yatubwiye ngo tukugezeho kandi ngo tugusuhuze yari yaduhaye rero umunsi mukuru ngo tuzanire umwana ndabwo umunsi mukuru ngo tuzanire umwana buriya numva aza gufungura no envelope hari icyo rubuza gusangamo ngira ngo kandi bizagenda neza gahoro gahoro ariko ubona ugakana ntabwo karwaragurika se kunze bacu mudugurikirana umunsi ku munsi nk'ibisanzwe ni Essence TV show ngira ngo imbye ntagare bwa mbere agarutse kuri zino kamera za Essence TV show ni inshuro igira ya kabiri abare baramunye ngira ngo mwumvisha amazina yavuze ariko no kongera kutwibwira nta kibazo yabisubiramo reka tubone ste mu mwanya twibwire muraho neza kwa Maria nyirajya mbere turaho turakomeye inkuru y'ukuntu umwana wamusigaranye uburyo byagenzemo nubwo amajwi atumvikanye neza ariko buryo umuntu arebye content twashyizeho cyangwa se umutwe w'ijambo abasha kumenya icyo dushatse kuvuga rero harabumvishe harabatarabyumva n'abashaka kumva ubu ngubu harya umwana umana igihe kingana gute mumaranye amezi atatu muri ayo mezi atatu se mumaranye impinduka wabonye ku buzima bwawe zajeho zatumye nyine ubuzima buhinduka ni izihe ubuzima bwahindutse cyane ahubwo burarushaho kwiyongera ubuzima bukeye Musigo ntabwo kajya kakuvuna cyane kano kanara karamvuna nyine kubera kubura amata yo kumuha mbese ubigenza gute ubyitwaramo gute igihe babigenze gutyo ntabwo byitwaramo nyine keretse iyo mpuye n'umugiraneza akampa amafaranga 500 nkagura amata nkamuha nibyo kwambara byose birangora n'isabune byose nyine
nibyo gucana byose urabona nta nta kuntu mbayeho mbega ya birumvikana no buzima butoroshye ariko ho muri Imana izabigenza neza igomba kubigenza neza n'ubu sinari nzi ko yageze ubu ngubu bakiriho kubera Imana rera ariho mura kandi azabaho azabaho ndabizi ibyo ndabyizeye azabaho ikindi cya kabiri ni umugisha kuri wowe narabyemeye ko ari umugisha nyine uyu munsi none rero twatugarutse ngo tuganire turebe uko mumeze turabona muraho turaho turakomeye ndetse ko nta mpinduka nyine nta mpinduka ntayo kubera ubufasha bukeya nta bushobozi mfite ariko muri Imana izabigenza neza ndabyemera by'Imana byibigenza neza nyine ya bakunzi bacu rero mudukurikirana umunsi ku munsi ngira ngo iyi ni Essence TV show turi muri rwa rugendo rwacu twatangiye rwo gufasha tudasubiye inyuma tugatanga tutizigamye ngira ngo mwebwe mushaka kudushyigikira aho ngaho kuri screen abari nomero zacu mwe mushaka kudufasha gufasha abantu bantu tuba twagiye dusura batandukanye abanyempano bafite ibibazo bitandukanye iyi ni Essence TV show ibyo byose rero tubikesha Imana Rurema yaduhaye imbaraga ikaduha ubwenge ikaduha n'abantu tutizigiye amagambo rero ko byanyara koze naho ngo Imana izagenda ibigenza neza ntago biba byoroshye ya ngira ngo rero ntago twakwizima mu magambo hari abantu nyine iyo tuvuze hari abumva hari aba batari bumva gusa buri muntu umwe wese hari abagira umutima w'impuhwe ariko igihe kizagera kandi uzabona impinduka uzabona yuko nyine Imana ibana nawe narangiza ntanu ruhinje ubu ni impuhwe nagize ntugire ngo hari ikindi nabandi rero bariho nkuko duhura bakampa 500 ategura amata y'umwana umpaye igihumbi umpaye bibiri nuko ku mwana bayiho na zo guterura abana cyane none agaze yemera nase yemera bo hari umuntu rero wakudutumyeho ni mpamvu tuje ahangaha kugira ngo abone ko twatumitse kandi yatubwiye ngo komera tubwe ngo ushikame ibishoboka bazagenda bagufasha kuko Imana ibafashije n'abantu bafite umutima nk'ongo ugufasha bazagenda bagufasha uko byagenda kose kandi Imana izabona nawe yatubwire rero ngo tukubwire ngo komera kandi umutima wagize ni mwiza w'urukundo ni Imana izagufasha n'abantu zababona ko kugufasha n'icyo ngicyo yatubwiye ngo tukugezeho kandi ngo tugusuhuze yari yaduhaye rero umunsi mukuru ngo tuzanire umwana yaduhaye umunsi mukuru ngo tuzanire umwana buriya numva aza gufungura ino mvirope hari icyo uri buze gusangamo ngira ngo kandi bizagenda neza bizagenda bigenda neza gahoro gahoro ariko ubona akana ntabwo karwaragurika se karagaragurika nyine muri iyi minsi nako karagwa numva ni nkorora kari karwaye ariko biri gukira mu gake gake umura bizagenda neza mbese kagira mituweli ntayo
Kubera iki ukavuza gute? Kujyana hari hepo mu nkambi. Mu nkambi ni ubuntu. Mu nkambi niho kavurirwa. Ngaho komera, ubuse ikijyanye no kwandikwa ukivugaho iki? Kwandikwa se. Barambwira ngo nzamushyire ku cyiciro ariko ndumva bitarangyamo neza. Ndavuga kwandikwa mu irangamimerere. Nyine yari yasize amwandikishije. Yaranditse. Kwa muganga baramwanditse. Naranditse uretse mituweli. Mituweli nayo yaratanziye hari hasigaye y'uyu mwana. Icyiciro cyande? Ntabwo ari ku cyiciro. Arabona icyiciro ajyaho. Ubuse wumva utazamushyiraho? Nzamushyiraho. Nzamushyira ku cyiciro cyanjye. Kandi Imana izaguha n'umugisha rega ka. Imigisha narayibonye pe. Ngakomera cyane rero njyangaruka tugusezereho. Buraya Imana ibashe gukora tuzatugutumikira. Natwe tubasha kugusura tuzagusura. Kandi urakoze cyane kuba duhaye umwanya kuganira. Namwe murakoze kusura n'ukuri kumenya uko niri. Bo bakunzi bacu mwarimo dukurikiye yari Essence TV show ngira ngo reka dusubikira hanga tuzasubira. Ciao ciao.